ndabasuje nanabifuriza ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana gaza televiziyo y'u Rwanda nanabifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi nanabaha ikaze mu kiganiro cyacu The Foodtube. Mu kiganiro cyacu rero muri uyu mwaka tuzarebera hamwe amakuru menshi ajyanye n'imyenda ndetse no guteka, turebere hamwe akamaro k'ibyo turya, hanyuma tujye tunasura ibikoni bitandukanye aho abashefu bazajya badutegurira ibiryo bigiye bitandukanye, ndetse tunarebere hamwe utundi duce tugiye dutandukanye tujyanye no mu guteka. Kuri uyu munsi rero tubafitiye agashya ko turi buze gusura Mucoma aho ari buze kudukorera brochette n'iy'ihene n'akaguru ke nari butegure, hanyuma aze no kudukorera isamaki. Mu gutangira igikano cyacu rero nk'uko bisanzwe nk'uko nabibabwiye, turaba dufite Mucoma uyu munsi ari buze kutwokereza akaguru k'ihene hamwe n'ifi icyarimwe. Ariko mbere y'uko tubitangira, reka tubanze turebere hamwe amakuru ajyanye n'imirire ndetse no guteka. Turagaruka mu kanya. Mu gihe abantu batari bake usanga bavuga ko indimu ari urubuto rushobora kubagiraho ingaruka kubera ko indimu itera udusebe mu gifu, abahanga batandukanye bavuga ko ibyo atari byo, ko ahubwo ari urubuto rufitiye umubiri akamaro kuko rukungahaye kuri vitamine C. Gusa amakuru dukesha imbuga zitandukanye zandika ku buzima avuga ko ari byiza nibura mu masaha abiri mbere yo gufata andi mafunguro. Dore ibintu bitandukanye indimu ishobora gukora. Indimu ishobora gukoreshwa nk'umuti uvura inkorora. Abantu benshi bifashisha indimu mu binyobwa bitandukanye kuko ifite ubushobozi bwo kubyongera uburyohe no kugabanya ubukana byabyo. Ibyo binyobwa ni ibi: mu mitobe, fanta, amazi no mu nzoga zikaze. Ifasha mu kugira uruhu rwiza kandi ikanarinda umwanda wakwibasira uruhu mu gihe ishyizwe mu mazi yo gukaraba. Kuyinywa mu bindi binyobwa bifasha mu kwirinda indwara zifata impyiko kuko ifasha mu kuyungurura imyanda yo mu miyoboro iva mu ruhago. Ifasha kugomborora ubumara bwatewe no kurumwa n'inzoka cyangwa izindi nyamaswa. Ku bafite ikibazo cy'umubyibuho ukabije, indimu ni igisubizo kuko ifasha kugabanya ibinure. Yifashishwa ku biribwa nko mu mafi, inyama n'andi moko atandukanye n'ahandi. Kugira ngo ibyo biryohe ni uko biteguye heza kandi mu buryo bunogeye ijisho. Ntabwo wategura amasahani muri ubu buryo ngo ujye ku meza umererwe neza, ahubwo mu gutegura ameza banza urambureho igitambaro cyabugenewe ku buryo wirinda ko isahani ihura n'ameza yonyine. Ku meza tegura utubuji cyangwa se akavaze gato k'indabyo, ariko akenshi buji zikoreshwa nijoro. Tangira utegura ikanya uhereye iruhande rw'ibumoso noneho icyuma iburyo. Iyo ubanza kurya salade ufata ikanya ya salade ukayishyira iruhande rw'iyindi. Ikindi utegura n'ikiyiko iyo buri bufate isosi, kandi ikiyiko kigomba kuba iruhande rw'icyuma kuko bakoresha ukuboko kw'iburyo banywa isosi. Ariko iyo ntayo si ngombwa ko uyishyiraho. Hanyuma iyo ufata deseri utegura n'akandi kayiko ka nyuma ku bafata umugati ku mafunguro yabo, agasahane ugatereka ruguru gato y'amakanya ugashyira n'akuma gatoya kari bugata umugati. Hanyuma urenzaho icyo kunywa ikirahuri ukagitereka gato ruguru y'ibyuma by'ameza. Ni byiza ko uhatereka n'ikirahure cy'amazi, hanyuma ushyiraho n'agatambaro ku ruhande keza ko kuza kwihanaguza ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se ukagashyira ku isahane. Burya byeri cyangwa se wisiki ni mu binyobwa abenshi bikundira bibyokeje binywera, ariko burya ngo cocktail iba nziza cyane kurushaho. Muri izo cocktail harimo vodka, time limonade, cocktail yitwa agave negro, Blue Sky Sangria, Gentleman Johnson, Limoncello Collins, Iced Tea Italiano, Boss Tweets, Kentucky Cousin, The Charleston Blog, Watermelon Colors, Strawberry Lenshi Panshi, Thai Basil Sangria. Izi nizo cocktail nziza nk'uko tubikesha urubuga rwa Food Network, ariko bitabujije ko ubafata n'izindi cocktail mu gihe izi ngizi zitabashije kuboneka. Nyuma yo kurebera hamwe rero amakuru ajyanye n'imyenda ndetse no guteka, reka tunyarukire mu gikoni aho Mucoma agiye kutwokereza bya bindi nababwiye. Benshi bakunze kwibaza bati se ibyo kotsa ni mu kabari, ibyo kotsa ni mu mahoteli gusa, ariko iwawe mu rugo wakwiyokereza ugafata icyokezo ukotsa kaguru k'ihene ukotsa iyo samake. Niyo mpamvu twashatse yuko abyokereza hamwe icyarimwe kugira ngo namwe mubashe kwirebera uko abigenza, namwe mujye mubyikorera iwanyu. Preview.
nkotsa ihene hanyuma nkotsa n'ifi imbere yaho ndabanza nogeshe amavuta akayunguruzo kari kumbabura ngiye gukoresha ubundi koza akayunguruzo kari ku cyokezo ngiye kokerezaho ihene ndarangije koza kayunguruzo ngiye kokerezaho ubungiye gukurikizaho ihene ihene mubona hangaha ubungiye kuyishyira kumbabura uko imeze uku nguku nindangiza kuyishyira kumbabura nyishyireho umunyu hanyuma nyihindukize mbone kuyikatakata ngiye nashyiraho umunyu nongeraho n'amavuta make make ya kugira ngo idashirira tugiye kuzana ihene yacu tushyire ku mbabura uko imeze gutya hanyuma tuzatuyihindukiza buhoro buhoro tugenda kongeraho umunyu dushyiraho n'amavuta kugira ngo idashirira hanyuma tugiye kuyishyira ku mbabura ugomba kujya ku mbabura nuko uko tumaze kuyishyiraho ku minota ine ndayihindukiza hanyuma nshyireho umunyu nshyireho n'amavuta makeya kugira ngo ninongera kuyihindukiza inshuro ya kabiri itaza gufata ku mbabura ikaba yashirira kongereho amavuta makeya hanyuma iminota nari nateganyije ubungubu irarangiye ngiye kuyihindukiza hanyuma nongereho umunyu nongereho n'amavuta kugira ngo idakomeza gufata ku mbabura ikaba yashirira ngiye kuyihindukiza hanyuma nongereho umunyu nongereho n'amavuta hanyuma mbone kuyikata kugira ngo wa munyu na ya mavuta ibashe kwinjiramo ubu murabona yuko isa n'iyahinduye irangi ubu ngiye gushyiraho amavuta nongereho umunyu hanyuma nyikate nyimaze rero kuyikata wa munyu nongeyeho nayo amavuta arinjira ha hantu nagiye nkatakata mu yindi minota itanu ndongera nyihindukize nanone bwa kabiri aya mavuta ngiye gusigaho arayifasha kudashirira aya mavuta ubundi nicyo asayigira inyama igihe uri kuyotsa ngiye gushyiraho umunyu nimara gushyiraho umunyu ndatangira nyikatakate murayibona ukuntu uko nayishyizeho iri kugenda ibyimba inyama ziyegeranye zijya ku ruhande ngiye noneho gushyiraho umunyu hanyuma nimara gushyiraho umunyu ntangire nyikate ngende nsaturamo kabiri kugira ngo uyu munyu uze kwinjiramo imbere ngiye gutangira kuyikata ariko mu kuyikata ntabwo nkata cyane kugira ngo umunyu winjiremo imbere uko igenda yishya yegerana wa munyu urarushaho kwinjira mu nyama ndangije kuyikata ngiye kuyihindukiza umaze kuyihindukiza ngiye kuyisiga amavuta ku nshuro ya kabiri nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira aya mavuta iyo uyasize kuri iyi nyama ayifasha kudashirira ishobora kumaraho umwanya munini idashirira kubera aya mavuta rero iyo ukotsa iyi nyama ntabwo ugomba kujya kure ugiye kure amavuta ashobora gushiraho vuba hanyuma ikaba yashirira uko usiga amavuta wongera ukataho wongeraho akunyu kugeza igihe ugiye kuyifunga muri aluminiyumu
ukugenda uhindukiza usigaho amavuta wongeraho akunyu gake gakeya kugira ngo ize kubasha gushya umuntu umunyu yifasha gushya cyane. Kwihindukiza buri mwanya itinze hirashirira. Rero ubu ngubu tugiye kuyifunga muri aluminiyumu hanyuma tuyisubize ku mbabura imara iminota 45. Iraba imaze gushya neza. Ngiye gusigaho amavuta nyongereho umunyu hanyuma nshyireho n'ikirungo gikeya hanyuma mfunge nshyire ku mbabura iminota 45 irabimaze gushya neza. Aya ngaya ni amavuta araza nanone kuyifasha kudashiririra muri aluminiyumu. Kongeraho umunyu. Ikirungo mubona kigizwe n'amavuta, kigizwe n'ibitunguru, pavuro na seleri na tungurusumu, hanyuma n'utu twatsi muri kubona amahangaha yitwa teyi. Utungutu tugifasha guhumura, hanyuma ubu nicyo ngiye gusiga kuri iyi hene. Impamvu ndi kuyifunga cyane ni ukugira ngo umwuka utaza kuvamo kandi iyo umwuka uvuyemo ntabwo ishya neza cyane nk'uko mbishaka. Ubu ngiye gutangira gukora ifi ariko mbere yo gukora ifi ndabanza nkore imboga zo gushyiramo imbere muri iyi fi. Ibyo birungo bigizwe n'igitunguru, pavuro, seleri, inyanya na fish masala. Twatangira tukabikata. Ubona ukuntu bino bitunguru bikase. Bikase bifuriye. Ngo byacu tugiye gushyira mu ifi bikaba birangiye. Igikurikiyeho ni ugutunganya iyi fi tugatangira tukayikatakata. Uko tumaze gukatakata iyi fi tugiye kuyishyiramo ibirungo dutangire tuyotse.
ibirungo amaze kubishyiramo ubu ngubu ngiye kuyishyira ku mbabura tangire nyine tuyotse iyo tuyihindura ku muriro mukeya mukeya cyane ushoboka kubera ifi ishirira kare kandi itari yashya kuri iyi fi ngiye gushyiraho umunyu mukeya nimara gushyiraho umunyu ndandeba ahantu igeze buri sogonda kugira ngo itaza gufata kuri aka kuma ndi kuyokerezaho kwisiga kwisiga amavuta hanyuma nongereho umunyu uko uyihindukije buri kanya ugenda usigaho amavuta wongeraho n'umunyu muke muke uko uyihindukije uko ugenda usigaho amavuta kugira ngo itaza kumaraho umwanya ikaba yashirira umuriro ari mwinshi ugenda ugabanya ukuraho ikara rimwe irihindura ibara niko igenda inyije irushaho gushya buhoro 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 iyi hene irahiye ngiye kuyihambura isige ikirungo yumuke Nashimira cyane rero Robert Mucoma wabashije kutwokereza ifi ndetse n'akaguru k'ihene ku bakunda ihene nababwira iki mwabonye ukuntu babigenza biroroshye cyane ariko mbere y'uko dukomeza ikiganiro cyacu reka nanjye mbanze numve ukuntu ifi yokeje ibimeze Mucoma wampaye ifi kuba ku cyokezo ntabwo biba byoroshye iraryoshye vraiment mukomeze ikiganiro cyacu rero reka turebere hamwe akamaro ifi ifitiye umubiri wacu cyane ko ifi ibarizwa mu nyama z'umweru ziba zibitseho proteyine nyinshi ndetse turaza no kurebera hamwe akamaro inyama y'ihene cyangwa se inyama y'umutuku ifitiye umubiri wacu ariko nanone twibuke ko inyama z'umutuku zijya zigira ingaruka cyane cyane iyo tuziriye ari nyinshi cyangwa se ku buryo bwa kenshi Akamaro k'inyama ku buzima bw'umuntu nuko zongera ingufu n'ubudahangarwa. Inyama zibonekamo zinc ikabizwiho kongera ingufu n'ubudahangarwa. Iyi zinc ituma umubiri usohora muri yo imyanda n'uburozi. Siyo gusa kuko na proteine zibonekamo zituma umubiri ukora abasirikare bahagije bo guhangana n'indwara. Twakongeraho na selenium, omega-3 na vitamine A itera urwungano rw'imyubarukiro rugira ingufu. Gutuma imikaya ikura neza. Proteine zo mu nyama zituma imikaya
gukorwa neza ndetse ikanasanwa. Niyo mpamvu ku bantu bakora siporo yo kubaka umubiri basabwa gukoresha inyama mu byo barya aho kwitera inshinge cyangwa kunywa ibinini bitanga proteine gufasha urwungano ngongozi. Uretse proteine inyama zinaho umubiri wacu amino acide zinyuranye. Izi amino acide umubiri wacu nushobora kuzikorera tuzikura mu byo turya gusa. Izo amino acide za ngombwa ni 9 arizo histidine, lysine, lysine, isoleucine, methionine, phenylalanine, telonine, tryptophane na valine. Kurya inyama bituma izi zose ziboneramo icyarimwe. Twongere ko vitamine D ifasha mu gukomera kw'amagufa n'amenyo no gukoreshwa neza kwa calcium. Ibi byose bizafasha igogorwa rigenda neza, gufasha amaraso gutembera neza. Ubutare buri mu bikoza amaraso kandi bukaba ingenzi mu miterere yayo mu mubiri. Kurya inyama umaze gufata imbuto zikungahaye kuri vitamine C nk'amacunga cyangwa indimu bifasha umubiri gukamura ubutare buri mu nyama bugakoreshwa. Tugiye ku mafi, murabizi ko abarizwa mu nyanja, twabonye ko hamwe binure bya omega 3. Kurya amafi rero bizatuma utagira ibyago byo kurwara indwara zinyuranye z'umutima. Vitamine B zinyuranye tubonamo kandi nazo zifasha mu bigikorwa cy'imisemburo, insoro zitukura n'imikorere myiza y'urwungano rw'imyakura. Izo vitamine kandi zinafasha umubiri gukora ingufu bityo umutima ugatera neza. Ikindi nuko amafi atera ingufu z'ubwonko. Kera bajyaga bavuga ku mwana wagaburiwe amafi agira ubwenge. Uruvange rwa docosahexaenic acid na eicosapentaenoic acid biboneka mu mafi nibyo bifasha mu mikorere myiza y'ubwonko, gutekereza neza no kutibagirwa. Amafi afasha umwana uri mu nda. Abagore batwite basabwa kurya amafi ariko bakinda amafi arimo mercure nyinshi kuko yagirira nabi umwana uri mu nda. Amafi arimo mercure nyinshi twavuga urugero rwa sardine, tilapia na salmon. Impamvu amafi ari meza nuko mu bya binure bya omega 3 bifasha mu mikurire myiza y'umwana mu bwonko n'amaraso. Iyo omega 3 kandi ni umuti wo kwiheba no kwigunga. Tegera twa tafite kuri uyu munsi mu kigano cyacu The Foodtube mbararikira gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye ku rubuga rwa YouTube ni The Foodtube by Aline Kiberinka ndetse muna likinga munatanga ibitekerezo kuri page yacu ya Facebook ni The Foodtube with Aline Kiberinka. Mbonera n'umwanya wo gushimira Hotel Villa Portofino naho butaha.